Esperanza, créeme, yo no quise. Dijo Yanja, tugusanze hano imuhira. Tumaze iminsi twumva indirimbo zawe kuri radiyo ziri kubica bigacika, ngo rurabuze. Ese mu by'ukuri koko ni wowe Dijo Yanja tumva mu ndirimbo cyangwa ni uwundi? Kuko nk'uko mwishe izo ndirimbo kuri radiyo, ntabwo ari imwe gusa, ni nyinshi, ziragera mu ndirimbo 15. Ah, 15 na alubumu. Irasatira ndetse iranarengaho. Iyo rurabuze rero, iyo ndirimbo wumvise yabiciye bigacika, ifite ubutumwa ndetse ikora ku mitima y'abantu, njye wayiririmbye. Dijo Yanja, hanyuma twajyaga twumva ngo Dijo Yanja iburasirazuba ya ubusanzwe ubuhanzi ubonamo iki se? Wabonye ari umwuga wakora ukagutunga cyangwa wenda ni ukubyiyumvamo gusa? Ah, mbere ya byose utunga umuntu, ariko byabanje kuba ikintu kimeze nk'impano. Ubundi kuririmba ubwabyo ni impano. Bikubamo, urabivukana, ukabikurana, biba biguhishwemo. Noneho igihe kikagera impano ikaza ntabwo ngo ni nko gushwanyuka ikajya hanze. Iyo rero uririmbye indirimbo ikaza gukundwa nyine, ivuka iza ari nziza. Urakoze cyane. Hanyuma ndimo kubona akantu k'umuhondo hari impande yawe, kariya kantu ni agakiwe, wadusobanurira? Ah, aka ngaka nk'uko mubizi, isi yacu yasatiriwe n'ikibazo cy'indwara ya coronavirus. Aka ngaka rero nanjye nk'ibisanzwe nk'abandi banyarwanda bose, ndetse n'isi muri rusange, nanjye ndirinda. Ntabwo naba mfite imbere heza nkaho kandi ngo ndeke kuba nakwirinda. Ariko ntabwo wakambaye ku munwa kandi batubwira ko tugomba kwambara ku munwa kugira ngo tutanduzanye. Ah, impamvu ubu ni uko ndi hano njyenyine, usanze nyine ndi mu ndirimbo zanjye ndimo ndandika, ariko ndamutse nsohotse hanze cyangwa se hari umuntu ugiye kunsanganira, nanjye mpita nkambara kugira ngo nyine ntaze kuba nakwandura icyo cyorezo cya coronavirus. Ya, urakoze cyane. Turi rero turi muri gahunda yo kumenya impano zo mu cyaro ni izihe. Turakabona ko Miss Art Development Foundation ni umushinga ugamije guteza imbere impano zo mu cyaro, kuzireba, kuzivumbura, ukazitoza, ukazongera ubumenyi, kugira ngo nubwo turi abahanzi bo mu cyaro ariko tugomba kuba twavamo icyamamare. Hanyuma rero uyu munsi twishimiye ko twageze muri Karukwanzi, mu kagari ka Memore. Hanyuma nifuza ko ntaganira nawe n'umuhanzi bita DJ Yanja. Muri izo ndirimbo zuri kwandika, ese iyo ndirimbo yawe yakunzwe cyane mu ndirimbo ufite ni nk'iyo wumva ukunda kabisa ukavuga uti njyewe wa Yanja iyi ndirimbo rwose ndayumva? Nubwo ni mu ndirimbo mfite ni nyinshi, ariko nk'iyi ngiyi yitwa Iburasirazuba ni indirimbo yagiye mu mitima y'abantu cyane. Ni indirimbo nziza igeze kure, ni za Musanze, ni za Kigali na za Rwamagana. Ni indirimbo nziza cyane abantu benshi bakunda. Reka tuyumveho gake noneho. Urayumva? Ndayumva kabisa. Ya, hanyuma indirimbo yawe ni nziza, sinzi niba wenda umuyobozi w'intara ayizi, ariko mukanyiraje umugereho. Ariko numvise igitero cya hip hop kimeze nabi cyane cyahogoje. Uriya muntu ni wowe cyangwa ni uwundi muraperi wo ku isi wavanye muri Amerika? Abantu benshi iyo bumva iriya ndirimbo bagira ngo ni umunyamahanga, ni ba 50 Cent, ariko ni njyewe. Iriya ndirimbo kuva ku gitero cya mbere kugera ku cya nyuma, iriya ndirimbo ni njye wayiririmbye. Uhereye ku gitero cya mbere kugeza ku cya nyuma ni njye wayiririmbye. Iriya jwi ryose wumva ni iryanjye, haba kuri hip hop ni njyewe wayiririmbye. Abantu benshi bakunda kugira amatsiko yo kumva ijwi ry'umuntu, hanyuma iyo hip hop irimo numvise kabisa imeze nabi. Wayikora live ku buryo umuntu azavuga ati n'abandi baraperi ba Jay Polly, ba Green P bahakora bavuga ati twamaze uriya muhanzi, tunyurizemo gake. Nabikora kuko n'ubundi ni ibyanjye. Okay, twagiye. Iravuga ngo uzaze cyabayaga izina niryo muntu uzahasanga ikiyaga cyakozwe n'abazungu natire ziraho zirenze iz'ahandi gufatiramo pose wiyumvira ku kayaga kava muri icyo kiyaga, ibyo nawe urabyumva. Hirya y'izo natire kibera abasare bakugeza mu mazi, ugatembeye mu mazi, ugakaraba mu maso, ugatahana isura y'iburasirazuba. Iyo ugeze iyo ugiye ntibabaza iyo uvuye, bibwira ko uvuye kuko uba usa n'izuba ry'iburasirazuba. Be bari b'u Rwanda mbabwire iki ndeka iki kw'iburasirazuba kashora mwemba nkoroza. Félicitations kabisa, komeza. Indirimbo yavuye muri wowe? Indirimbo yavuye muri njyewe. Hanyuma? Yakomotse kuko nakunze u Rwanda, nkunda intara yacu y'Iburasirazuba. Mbese iyo nyirimo mba numva ndi ahantu hari amahoro. Wagira naho ngaho twumve. Dufite amavuriro iburasirazuba, dufite amabanki, ku ikoranabuhanga ntitwasigaye inyuma, dufite amasi MC Ho Studio na Kayitare wacu Yutonto Afurika uzamura abahanzi b'iburasirazuba. Ubu natwe tujya mbere, muzaze murebe. Aha, hanyuma usibye w'iburasirazuba, hari iyindi numvise kuri radiyo muri iyi minsi imeze nabi, niba turabuze, sinzi niba ariyo nayo wayinyurizaho nkumva se mo gakeya. Iburasirazuba kabisa. Aha, reka twumve iyo ndirimbo, hanyuma kugira ngo n'abantu bayisakaze bayumve iyo ndirimbo kabisa imeze neza. Njye muhanuzi uzi neza ibyo guhanura, wahanurira amahanga akareka guhangana. Ninde muhanuzi uzi neza ibyo guhanura, wahanurira amahanga akareka guhangana? Niki cyabuze ko hahora intambara? Niki gitumye umutuzo utakiba mu bantu? Niki gitumye ubu umuntu asigaye ahitana undi? Niki gitumye ubu ngubu nta muntu ukigira? Aha, indirimbo zawe ndumva ari nziza, zirenze n'abandi bahanzi twumva mu Rwanda ku maradiyo batandukanye, ariko sinzi niba koko umuziki wawe ari impano yawe. Ese nko mu bahanzi bo mu Rwanda, wayanja ninde muhanzi uvuga uti: "Kabisa njyewe ngendera kuri uyu," cyangwa se "Nifuza kuba nk'uyu nguyu"? Bo, urakoze, icyo kibazo mbajije ni cyiza. N'ubushize hari n'undi wakimbajije, ariko ntekereza ko impamvu jyewe ntaririmba indirimbo izi z'urukundo zisakaye mu bantu, kuko urabona zabaye indirimbo, umuntu ajya kuririmba aririmba indirimbo y'urukundo, umunsi ajya kuririmba aririmba indirimbo y'urukundo, ejo nuko, ejo bundi, ejo bundi nuko. Njyewe igituma rero ndirimba indirimbo nk'izi ngizi zikora ku mitima y'abantu, nigira kuri Byumvuhore. Kuri Byumvuhore. Ngira umutima, ngira emotion. Iyo mbonye ibintu bitari byiza birambabaza, bigatuma rero mbikoramo indirimbo kugira ngo bibe nk'umunara, buri umwe wese abe yabyumva, abe yabibona. Nicyo gituma iyi ndirimbo nayise "Rurabuze". Urukundo rwarabuze, nubwo abantu barimba, abakobwa n'abasore barimba ngo bararufite, ngo bimeze bite, ariko njye ntarwo mbona, kuko ruramutse ruhari ntibabyara abana ngo bateme umusarane. Ntabwo umuntu yaba ari gutema undi, ntabwo umugabo yakwica umugore. Niyo mpamvu njye nakusanyije ibyo byose, ndebye nsanga urukundo ntarwo. Hanyuma DJ Wayanja, turimo tugana ku musozo w'ikiganiro. Ese mu ndirimbo zawe wumva ari nk'iyo ndirimbo umuntu yavuga ati: "Indirimbo yanjye yo numva yajya hit ni iyi ngiyi"? Icyo ni kimwe. Cya kabiri abahanzi benshi bakunda kugira ni icy'ubushobozi buke. Ese wowe ikintu kikudepara kuba wakora indirimbo nk'izo ngizo ni nk'ikihe? Se wakoreye he kugira ngo twumve koko n'abandi bantu ko bakwitinyuka? Bo, indirimbo zanjye nzikunda zose. Ariko noneho ngenda aririmba, abazikunda bo ni abazumva, ariko njye nzikunda zose. Ni ukuvuga ngo rero uko byagenda kose, iyi ndirimbo yanjye njye nyiririmbye igasohoka, wowe ukayikunda, ntabwo navuga ngo njyewe ngo iyi niyo ya mbere, ngo iyi ni iya kabiri. Njye zose ndazikunda, ahubwo mwebwe muzumva n'abandi bazumva nibo bahitamo iya mbere n'iya kabiri bakurikije uko bazikunda. Hanyuma ukurikiza indirimbo ndi kumva, ntabwo zakorewe mu bice by'intama mu cyaro. Ese ni ukuvuga ngo watubwira n'ahantu hakomeye ho wakoreye kugira ngo tuve koko yuko impano yawe ari iy'umwuga? Ye, urakoze. Iriya ndirimbo yitwa "Rurabuze" wumvishe, nayikoreye i Remera muri Dream Record. I Remera muri Kigali? Yego. Nawe urahazi? Ndahazi cyane, na kenshi gashoboka naraharaye muri tapi zawe z'umutuku. Iriya yitwa "Niwe" n'iyitwa "Ndabitekereza" nazikoreye muri Umoja Record, muri Maison Terezeri Nyamirambo. Maison Terezeri ndahabona hariya Aho hejuru rero ndani. Izindi nko muri Musilo za mbere, nko muri Sowari Record, nko muri ntabwo mba mbyibuka neza, ntabwo biba bigaruka vuba, ariko Sowari. Maestro Music. Ni henshi, hari n'andi ntari kwibuka, ntabwo byahita Urakoze cyane. Turimo tugana ku musozo. Hanyuma ni nk'ubuhe butumwa wumva wabwira ba bantu bafasha abahanzi bo hejuru, hanyuma kugira ngo bumve yuko DJ Wayanja ariho, afite ibihangano bikaze cyane ku buryo bashora imari, impano ikazamuka, ikawutunga? Icya kabiri, tubwire message waha bagenzi bawe bakitinya. Urakoze. Ndamutse mbonye umuterankunga, mfite impano, mfite impano duhereye kuri izi ndirimbo zimaze kugera hanze n'izindi ziri inyuma n'iziri mu bitabo ahangaha ntari nasohora, ni nyinshi, ariko ikibazo cy'ubushobozi nicyo kitugora. Ubwo rero mbonye umuterankunga, mfite impano, ntabwo namuteteza, mfite impano kandi namwe murabyiyumvira. Naho ngarutse ku cy'abantu bitinya, uko byagenda kose ntibatinyuke. Biramutse ari nk'ibintu bishobotse, ukabona umuterankunga akakuzamura, umuziki watunga umuntu. Urakoze Umuziki utunga cyane. umuntu. Ya, hanyuma rero sinzi niba hari icyo wasoza umbaza cyangwa se usa nk'uvuga, kuko ndimo ngana ku musozo. Icyo navuga, mukomeze mwirinde coronavirus. Icyo ni kimwe. Ariko ikindi nakongeraho, abahanzi bariho, ndetse za minisiteri zishinzwe urubyiruko ntabwo zimanuka ngo zigere mu cyaro. Tekereza kuba hari abahanzi benshi b'abahanga ariko baheze mu cyaro, babuze uko bazamuka. Hari igikuta rero kinini gituma bahora bitwa underground kandi ari abahanga mu kuririmba. Urakoze cyane. Hanyuma mu bice by'intu, ariko naho nazengurutse, ariko ntaho nigeze mbona inzu y'urubyiruko cyangwa se salle. Hanyuma abahanzi b'inaha mukoreraho ibitaramo iyo mwateguye nk'ibitaramo rusange? Ntabwo bipfa koroha, ntabwo bipfa koroha, ntaho, ntabwo bipfa koroha. Mbese iyo urebye usanga inangaha urubyiruko turi mu bwigunge. Nk'ubu nkanjye impamvu banakubwiye ko ari njye muri Star Ribina, ni uko ndapfumura nkava nkagiye za Kigali, nkapfumura nkagenda nkagiye za Nyagatare, nkapfumura nkagenda nkagiye za Musanze, ariko inaha ngaha rwose turi mu bwigunge. Aha, urakoze cyane. Ka tugushimire, tuzagaruka tugushimira umwanya wawe, ibiganiro tugiranye, indirimbo zawe tuhagenda tubigeze aho bigomba kugera. Hanyuma ibibazo by'izo nkuta byo kutabona aho mukorera ibitaramo, nyuma y'iminsi mikeya twize ko minisiteri irimo ibyumva, turaje tubibagezeho. Wenda uko biri bazagira icyo babikora muri iyi minsi, ku buryo umuhanzi azafite agaciro, kugira ngo duhe impano na nyirayo agaciro. Hanyuma rero mwifuza gukomeza kwirinda corona no gukomeza kongera umurego mu byo ukora. Murakoze. Murakoze cyane.